ngo twahuye rimwe ahubwo iyo uza kuba uri umugabo mu bandi wahora nandongoye wowe reka mbazina nabikubwire niba umugabo mu bandi uri umugabo wowe wowe iyo filimbi yawe idasiramuye wahora nandongoye niba Jack ari ukuryoshya ikiganiro kugira ngo wenda yiteze imbere yego ako hari ibyo ari kuvuga karengera pe aka kanya nabo niki kigano ko nari hugutuke nge nago njya ninyimira indi imbeba Jack se ni imbeba nditeguye ne wanyiteje winjira imiryango y'abantu ugezeho none nange nyinjirira ubwanjye ku giti cyanjye gwa mwanduje biteza ahubwo ni uri kwisebye umusikama wirirwa ujya gufata indaya ku kibuga cy'indege indaya uwisitarakaranga ibikimushakira ibirungo uwisitarakanga ibikimushakira ibirungo ubu ngubu Jack nago isiramukaranga nago iramukaranga pe ko n'ubu mutega iminsi se kandi nago muteza iminsi reka nongere mbahe zikaze bakunzi bacu kanangire mbasuza mbifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri mwese uyu munsi ngarukanye n'umubyeyi umubyeyi ukiri muto yambwiye ko ari umubyeyi ariko bigaragara ko akiri muto ya twaba tugiye kuganira ikiganiro cyiza kufata umwanya utari muto ariko nanone utari munini twaba turi kuganira byinshi bitandukanye kuri we umeze ute meze neza cyane yego bakwita ngo iki banyita Sumuta hari abanzi ku izina mama Biera ni ayo yonyine okay Asumuta wambwiye ngo ni ngo mu myaka ya kera wigeze gukorana na Magic the Black mu ndirimbo bita ngo kiryabareze yego nago nakubeshye nakoze mu ndirimbo nactinga kiryabareze ya Magic the Black icyo gihe ufite imyaka ingahe nari mfite 23 ndakeka 23 nta kintu byangije kuri wowe ku buzima bwawe kubyangiza umva ahantu hose unyuze bagukwita ngo ikiryabarezi abana noneho mama niwe warwanya urugamba bakazajya bavuga ngo dore ngo kwa kirezi umva nanjye muri sosiyete nyine abantu bawenda bakazaba banyereka ko banshyigikiye ariko abandi nyine bakazajya abantu bazi ibintu nyine bya media bakagushyigikira abatabizi bakavuga ati dore wa mukobwa we yabaye indaya ni ikirumbo nicyo kwa kanaka umva biragenda binyita ariko nkazajya kubera ngiye nabikundaga cyane ndabikomeza ahubwo numva ahubwo aribwo ngiye kubitangira pe yigo ubu urumva aribwo ugiye kubitangira ugiye kongera ubiki ryabareze oya ariko wenda nawe uri kuvuga gutyo ngo iki ryabareze yego ariko ngiye ibintu byo kujya mu mavideo gukora ibintu byanjye byo muri media mbikunda kubi kuko niyo nigunze niyo meze nabi nkabitekerezaho ko nabishobora nita numva n'ibindi byari byo byose ko nge nabishobora yego nuko wowe na Maji mwamurahuye yagushyize mu ndirimbo bita iki ryabarezi aho utambutse hose bakakuvuga nabi bakakugira iki wavuga ko se Amaji hari ikintu yakumariye wenda kinini ku buzima bwawe Amaji ahubwo mubonye nanamuyambira kuko yaramfashije kubaka izina nubwo benshi babifashe nk'uko bitari ariko yaramfashije Amaji aho uri hose merci Amaji uramushimiye cyane ahubwo nyine kumva yarakwangirije kuko ahantu hatambogakaga nimba yari basanzwe bakuzi nk'umukobwa wo kwa runaka witonda bagatanya kuzaba kuvuga nabi ngo urindaya n'ibikirumva se atari ikibazo oya nyine n'abatazi nago icyo gihe abantu bari barasobanukiwe kujya muri video bavugaga ko ari ubushinzi noneho ikintu cyampaye courage hari abatipe bo muri karitsiye bo munuze bakora bita muri green ubwo nyine bariyumva hari uwita 33 yajyaga ambwira ati courage hari undi witwa maestro akambwira ati courage umva nanjye nkumva nahubwo nibwo mbirimo neza yego uhura na Maji kugira ngo uhure na Maji rero byagenze bite mwahuye mu zinzira icyo gihe nari ndi muri groupe ya WhatsApp nandika ndavuga ati umuntu ukeneye umukobwa wajya muri video cyangwa ahantu bakora casting hose mu mafilimi bazambwire umutipe aranyandikira inbox arambwira ati nabonye umuntu ugiye gushutingisha yitwa Magic the Black ati wajyamo ndamubwira ati ahubwo mbwira vuba vuba arambwira ati
bari ahubwo ubu ngubu nibwo bari gushutinga akira nimero wo muherereza amafoto nagushima urahita ugenda nuko twahuye amaji nta yindi communication nagiranaga nawe ntiyaranzi nange sinari imuzi uretse kumureba muri televiziyo nyuma kugukoresha muri video bajya bavuga ngo bano bakobwa bakora mu video y'indirimbo birangira banaryamanye n'abahanzi we ntabwo akukantu kigeze gasa nka kegereza kuba umva naramwandikiye aransubiza arambira ati turi hano imbere yakiye ndangije ndamubwira ati se naza arambira ati tega uzane n'utwenda dukeya uze turebe nyine nibyemera urakora nibyanga ubwo nyine uragenda yego amaji ngize imana aranyemera zamure mikoro gati eh ngize imana amaji aranyemera anyemeye ubwo nuko naze nakitinga nta mashusho y'indirimbo ya Maji the Black bigaragaho muri mu cyumba muri mu buriri mwese mutambaye imyenda ako bibuka ko nari nambaye simi ya sene watashye wanyu mu rugo byagaragaye kwambaye ubusa uri kumwe n'umuhungu kuri kamera udafite isoni keretse nk'umuntu utazi ibintu nyine bya acting kwa actinga icyari cyo niwe wavuga ngo nyine n'abantu bari bigizaho comment nyinshi baravuga ngo sumutango yari yambaye ubusa ngo sumutango yari ameze ngabwira ati singa mureba ko hari nari nambaye isome nuko ngo mu kwa actinga we nari mito gira n'icyari cyo cyose wagikora n'ubusa ukura ariko ukakora akazi ngiye ikintu ntakora nuko ambara ubusa kuko nsigaye ndu umubyeyi pe nuwampakazi azamba barire ntazambe ikizami cyo kwambara ubusa nyabusa kandi urumushaka kongera gusura mu video ehe nyine nabikora nk'akazi ariko buri iyo ubu ngo wajyamo aka kanya bashaka kugushyamo na video zigezweho nizazi nizo kujya mu video wambaye nka ba Jackie okay Jackie ahubwo buri yandika mufana nkunda umuntu feeling kina rimo mana niyo ari gukora ikiganiro ubona ari byiza aha nge ubu ngo bikintu nkarakora kubera nago nyine ndajya kuri taye neza kubera nyonsa ariko nge bitewe n'ukuntu nzi akamaro ko kwishima n'inyungu mu byishimo by'umuntu nge nabikora ariko atarengeje wowe wajya muri video wambaye nka kuri Jackie bayambaye kuri okay sinavuga ko ya Jackie akora amakosa ariko ubu nyonsa nago nabikora ariko nyonsa wumvise amajwi ya Jackie arimo aratuka Jihadi eh narayumvise njya mukurikirana wumvise amajwi Jihadi ari gutuka Jackie eh yego ari amajwi yavuga iki iyo bombo wumvise nge na comment nyinshi nabiteraho kuko ngenze ibintu bya entertainment eh yego kuburyo wagutuka kuriya ugatuza eh umwe ajya tuka undi nawo musubiza nunda mutuka yabasubizanye kuko babo bafite ibintu byinshi baziranyeho no gufasha iki bungo nge ibyo byumvise nge nta kintu bimfasha tuganire gatoyi sibyo aka kanya nuko ngo nago uri gukora ibintu by'amavideo byo kujya mu video kwako wabyaye ufite abana sa ukaba uri gushaka kwisubiza kuri ta ngo ngero bigarukemo nise iyo utekereje ubona nyine hari ukuntu ubutari mu bintu ukahora witegeza umuntu uri kubika batako ninza nzaza mere nk'uriya muntu cyangwa nzaza muco ujya wifuza kuvuga uti ninza nzaza mere nka Jackie okay ibyo tubishyire muri bracket tubigira secret tubigira ibanga ndacyafite umwanya wo kubanza kwitekerezaho cyane Jackie ubwo no kwa ngo hari n'umwe nakantu ko gutinya mu sibyo ariko ndatinye reka nze nkumvisha amajwi umbwire nimba ku muntu w'umukobwa ari ibintu bikwiriye sibyo ugire icyo bimbwira wowe ku giti cyawe kuko uri umuntu mukuru ibi byose warabiciyemo none umukobwa abivuze umugire inama akira ageza kuri mikoro neza muransensa ariko abantu muransensa kweri yo mukiri nshizi na Jackie ako Jackie arabyohera Jackie jiha Jiha nguhamagaye kanga ngiye kugutsamo ngiye kugutsamo ubugome bw'aba banyarwanda babumenye bamenye ko online bamenye kuri umva ngiye kugutsamo abahungu bose agiye uhemukira wagiye uviyora umva ibintu byose
yose byose wamakuru yanda yafite ari mu ntoki zanje urame iki kugira ngo nceceke jihad umva rubanda bagiye kukota bagiye kukumenya bagiye kukumenya na kari muri ngiye kukazana jihad muskama wa online jihad muskama wa online sha wallahi kango bwiza uko ndakwica ya washatse kunyica ariko nje ndi bukurangize none ngewe ndi buzane facts zigaragara za nyazo z'ibintu byabaye ureke uri kugenda uhimba uri guhimba uka twita amazina bro banza urebe imyaka ufite urebe n'imyaka yange zani ndangamuntu yawe nzane ni yange wagakwire kuba hundi ninde wa jihadi full stop sha nago ndu tudukobwa wagiye unya kumutwe ngewe ndakunya muri ako kabuno kabirirwa batobora birirwa bapfumura nongere ntarnyemo wongere n'inyubabara twebwe tunyara tubabara wakanya ubabara urumva ko gasonga bugarika bagafite umwenge nk'ufite wa muturage daje nkwereke ndakumena isho yari kenewe mwa esera ko wirirwa uvuganira abandi uvuganira imiryango y'abantu wigize ubuvugizi bw'imiryango y'abantu ngaho winjiye ngaho bagize ute ngaho guhimba ngaho kwishyurwa mana nyagasani we ariko ye ariko jiha ko ngiye kugutaba uri muzima wakabyarawe wanyiteje kandi koko nabantu mwagiye mushkwana ku mutima bavuga ati hari umuntu uzasitaraho sasire wansitayeho hama hamwe ese reka nkubaze ko wirirwa wigize bamenya ku babyeyi b'abantu babandi wowe wawe ari hehe bambe wawe ari mu nzagwa niko hey urasetsa ikamba itangazo rero nitaye ku myaka waba ufite nitaye ku cyuri cyo nitaye ku cyukora nitaye ngo urinde umuntu wese uko yameze kose umuntu wese uzanyubahuka akagerageza kunyubahuka na jihad wajya kangiranya n'amarindi mwokabyaramwe rero mwabantu simuzi ukuri ntanga mu banyarwanda simuzi ko ngewe mbaga na kinya simubizi mwese jihad ngiye kumubaga ubundi mutabe mwese mubibona ndarekura bombe jihad buranga zingandusha kuvuga njyewe noneho ndi buvuge na kari murori nkazane ibyo azi yuko ngo byibagiranye ngo byapfukiranwe ngo bitajya hanze noneho ngenda bishyira hanze igeze bamenya y'imiryango y'abantu nanjye reka mwereka yuko ndi bamenya nzi naho nyinari mu nzagwa muri bodaboda wa mujinga kandi kumva ino show iri kuryohera uza hantu ndyamye mu ntebe zanjye ndimo ndareba show hano sha jihad yajya kangiranya n'amarimbi we jiha watinyutse sha watinyutse ngiranya niyo njangwe yawe ariko byari bikirimo ngiye kubikimata kuri wowe hahantu uzafata icyuma ukagishyushya ukacyotsa ubundi ukibaga wowe ukivanaho uruhu kugira ngo jaka kuveho niwe wanyiteje winjira imiryango y'abantu ugezeho none nanjye nyinjirira ubwanjye ku giti cyanjye bwaho ngo ndwaye imitezi umutezi ndwaye n'uwawe wowe jihadi ndwaye umutezi izina ryawe jihadi ahubwo banyereka ibitaro byawe njye kwivuzayo umva umuntu wese ufite nimero ya jihadi ngewe yaramborotse urumva kubera namubujije kunshyanuka hahita mboroka ngewe ndabatumye izi posti zose ndi gupostinga ndi kubwira jihadi abapaparazi ndabizi bamwe mwabimuhereje noneho ndabatumye mubimuhe umubwire yitegure rokete ngiye kumurekuraho bombi igisasu kikamuturikana mumubwire yitegure jaki ngewe niteguye guhangana n'uwita ngo ni jihadi Felesiane we ni Felesiane harya ni Felesiane izina ryawe jiha ni Felesiane ariko sha banza urebe imyaka ufite urebe n'iyanjye ukwire kubaho undi ninde nasoni wowe ungiranye n'amarimbi do ngewe Jack ndahangangiye kukubana icyorezo kandi uraza kubibona uzaba kiriho we ngo hamagaye kangahe uzaba kiriho ngo Spiriani
uzabakiriho uzabakiriho jihadi jihadi umuskama online umuskama wirirwa ujya gufata indaya ku kibuga cy'indege indaya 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 sha bomba kratina de men madam murasetso utarurira indege keza yagutanze yo keza yagutanze umwirirwaga mugenda na mwarashkwanye kanze mwereka sha kanze mwereka ho mbera kaga ndumva ndakwituma ako katafari kawe nono uzajyunya unyumuriro unye unyumuriro kugeza igijambo gasonga bugaruza uzarihindura kuko gasonga bugari karangaye nkawe ya ndakwica umva reka nkubwire umva amura sezo turi wewe lu eh none se waruzi ko tutabimenye waruzi ko ngiye na nta gucukumbura hey mura se mura amaji de blanca rya gakiyanyigishije ra yanyigisha akavuga akantu kavuga ngo ahe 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 umva ahe ahe umbwire ibintu bidahwanye ahe unyinjirira ahe umbwire ibintu bimeze neza big energy umbwire ibintu bimeze neza big energy unyinjirira ahe ahe nkuruka urumva giha ngaho sema reka njye kuzana abantu mukorana kanama babatinganye bagenzi wawe ngo niba ari hagana he niba ari kumumena niba ari he muri ya nama yanyu mukora ngo babahereze amafaranga babatinganye uri guterateranya baragufata bakagucira udushati kanze mbazane nabo kuri kamera bavuga ibyawe je bagiye kuri YouTube uravuga iri matatura ngaho unyita unyita ungiranye n'amapusi ungiranye n'inkoko unyengeranye ngo ninyinde ego babyumvishe bino bintu bivuga hiki wowe rero no mukobwa mugenzi wawe niba jaka ari ukuryoshya ikiganiro kugira ngo wenda yiteze imbere yego ako hari ibyo ari kuvuga karengera pe bidakwiriye mu muco w'abanyarwanda yego aka kanya nabo n'iki kiganiro ko nari hugutuke nimutangiye kujya mu ruhande rutarurwe sinumva sa majim shuti wanje nawe ngo yamwigishije gakantu ko kuvuga eh nge nago njya n'inyimira indi imbeba Jackie se n'imbeba nditeguye nta mpamvu yo gufata umuntu w'umugabo niba hari nibyo baranziranye ngo bivuge public none aba banasebanya keretse wanda ari bimwinjiriza ho ntago mwinjiriye ariko niba bikuye ku mutima ari kutukana kuriya bitari bumwinjiriza sha ndamugaye pe ntago akita umuntu ariko ngo ni imbeba Jackie ubwo ugiye ku ruhande rwa niko ugiye ku ruhande rw'uwo bita uno mutipe Jihad yes uwo jihadi niba wa mugani yaramwanduje iyo mitezi wese kubitse gukoresha agakingirizo ubwo se uwo jihadi niba wenda yarakibagiwe Jackie we yarebagaye ko yamwanduje imitezi public nono ubwo se n'indwara ari kurata ubwo se nta bajyanama b'ubuzima bakangurira gukoresha agakingirizo koko kwirwa uvuga online umuntu w'umugabo ngo yamwanduje ibiteza ahubwo ni uri kwisebya yayanduye se gute amaherezo se y'ubu ngubu y'urubyiruko rw'iki gihe urabona tuzagenza tute nimo umuntu w'umukobwa ashobora kuza agafata iminota igera kuri inga ari kuvuga amagambo nk'aya ngaya urabona urubyiruko rw'iki gihe ruri kwerekeza mana imana pe kubona umuntu ari kuvuga ngo yamwanduje imiteza no public ahubwo bajyanama baracyafite inuzi inshingano pe akanumvishe kababaje cyane naka imiteza na kusebye umuntu w'umugabo ko yamwanduje imiteza yego aramusebeje ariko niwe none ubanjije kwisebya umuntu azi gukoresha agakingirizo ariko impamvu Jackie yavuze gutya gusobanura neza impamvu Jackie yavuze kano kantu k'imitezi nuko uwo bita Jihad yari yamubwiye ngo uzabanze wivuze imitezi urwaye urumva yego nono ahita avuga ngo imitezi indwaye ni wowe wayineye urumva watari yamwinjiriye se yari yamwinjiriye pe none ubwo ngubwo urumva amaherezo y'ibi bintu
amaherezo y'ibi bintu araza kugenda gute nkawe w'umukobwa urumva ko nawe waciye mu buzima nk'ubwo Jackie muri kano kanya acamo urumva ko Jackie asigaye n'umwaktere yatinga mu mafilime ndetse no mu ma video y'indirimbo nibiki nyirabyo afite n'indirimbo afite n'indirimbo ziwe gira uwistara karanga ibiki mushakira ibirungo uwistara kanga ibiki mushakira ibirungo ubu ngubu Jackie nago isiramu karanga nagira mu karanga pe ko n'ubu mutega iminsi se kandi nago muteza iminsi umva niyirire sho ariko ajya shiramo na ka discipline gake ka discipline gake kaba gake kaba gakenewe turi abanyarwanda kazi tunabanyarwanda pe aka discipline wenda gake yego wigeze gukaranga hose shabyihore wari warwara sima uri kuri kumwuka bari kukwandikira imiti nta n'urwazi ufite mama wawe yatashye cyangwa wenda gatotsi nawe kamufashe mva biraryana byigeze kumbaho ariko mama yambaye hafi pe mu burwayi bwanjye mba hafi warwaye sima nyiri umutoya kuva 2009 none wawo nashaka nagiye ngira amakrize bimwe nkagera kwa muganga nkiyitaho aba nta murwaza urangeraho ariko disi mama ma imani guha umugisha pe wambaye hafi ndashimira na papa umva araduhahira tukarya atitaye ku mazina batwita atitaye kuko n'akazi tugira babita ibiki none se nkanjye wenda banyise ikiryabareza ubwo nyine n'ikirara birageretse akuvuze ngo atitaye ku mazina batwita n'ungu baracyayabita se karitsiye wavukiyemo se ni gute yaba yarabyibagiwe yego ntabwo ko biba biri ubu ngubu bakompeta bavuga ati dore cyakirara cyagiki abantu baba batazi ibyo umuntu aba ari gukora aba yibereyemo yego hanyuma se wowe nyuma wakumva ari amajwi wena ni nk'iye nama wumva wagira Jackie niye nama wagira urubyiruko rw'iki gihe okay revo Jackie arimo nago ramugira inama kuko wenda aranduta nago akuruta wowe wecha kakurusha imyaka uko Jackie ataruza n'imyaka 20 Jackie ari mu myaka 21 gutyo ngiye kube nkaba mfite 30 ubwo numvaga wenda turi muri ugiye kuvuga se kubona garagara nk'umuntu ushaje ubwo ngubwo aya n'ese kuki ushaka kwiyumva ahubwo ibintu ari kuvuga wagira ngo wenda afite nk'imyaka nka 35 oya ari igihe umuntu aba akiri mutoya mu myaka ariko experience afite y'ubuzima nayo imwemera kuvuga ko afite imyaka myinshi experience imurusha imyaka yego okay tukani rero nuko ujya mu kiryabarezi uratinga ugira ibiki n'ibiki ariko nubwo wari watatse Jackie ushatse kugira reka nze noneho waruvuze wenda ku ruhande rwawe reka nze ndebe ko mfite hano amajwi ya Jihad nayo ugira ikintu umbwiraho then tujyane tuganira gake gake sibyo yego reka nze ndebe ko nyafite hano hafi ariko ndayafite banze unabyumve byose bisobanukirwe wumve impamvu yararimo aravuga bira byose nakabonye karaho gatemba kan kate jufugo tuzo tare leta nagi kuzi ndumva utari muri database ikindi unapfuye nta mbabarira mumbwire upfuye koko leta yabihombye iki mu byukuri ni wowe wenyine utuye igihugu ubuse njyewe mpfuye leta yabihombye iki buri muntu we umva yuko n'upfa ariwe uzabuhombye n'upfa ntabwo ntizabihombye iki ubu nanjye najya ngo ndapfuye ngo leta irahombye ubuzima bwakomeza minisiteri zakomeza zigakora keretse byibura ibiro bifunze wakana we uzagira usoro cyangwa ku yandi marimbi aya ariyo yose urebe ko hatarimo abantu barimo hariho n'abafite imisaraba irimo amafoto turebe iyo foto iri kuri iryo rimbi nawe wirebe uvuga uti nge ndikise uri kubyumva neza se wa mumba nagira kuvuga ko katagahanda kazi kaze kiyumva noneho uravuga ngo ninjiye muri famiye yanyu nta famiye yanyu nagiyemo kuko famiye yawe ntayo nzi
abonzi naba kureze bagutoraguye mu mihanda ntago ba ntago nzi ko ari famiye kuko niyo mbitegereje nkabareba hari icyo ushobora kuvuga ati aba bantu bafitanye isano barasa baraba Yesu uyu ni umukuze uyu nshyewe iyo nkurebye mbona mbona ibasaga kuko kakagata rero nkunda utuntu nk'utu tuza twishimagiza iyo umva kumvuga hano mu Rwanda yes I'm big deal njyewe kandi nanakunda abantu bamvuga yes waca mu marenga wavuga weruye yes nkunda nkunda nkore mu matwi yanyu nkore mu nyumva yes narebye iyo famiye iyo famiye narayitegereje none se ubundi ko iyo famiye nagerageje kubona abayigize wowe ko ntakubonye uri wa mwana w'ikirara wa mwana icara ugende ubanze wikorera isuku woge use neza urumva iyo njyewe rero mureke mbabwira iyo famiye avuga narayibonye ntabwo ninjiye muri famiye yawe kuko ntayo nzi so ninde nyoko ninde abavukanyi bawe nabahe yararebye rero abantu uvuga ko nije famiye yanyu na harimo abantu nzi narebye aba uvuga ngo arakwanga uriye mu mama ntanakuzi Jeanette nabonye atanakuzi none se mu kwa kabiri ko yari n'ahangaha turi kumwe ari kumwe n'abantu ndakiraho ngaho ikumva ako ari kirekire wabyumvisha hano rero wabyumvisha pe hano uwabita Jackie ni wari wabanje gukora ikiganiro kwa Yago yishinganisha ariko uvuga uti ndishinganishije ku muntu bita Jihad umunsi muzumva napfuye muzamenye ko ari we umunsi muzumva niyahuye cyangwa nagize ikindi kibazo muzamenye ko ari we ubiteye urumva niyo mpamvu ngambwira ngo wapfuye ngo umaze iki bintu nk'ibyo aya magambo yo ya Jihad yavuga hiki none se wari guhakana ngo ntago yinjiye mu muryango we ngo nuwo yita nyina ngo ntaga mwanga ubwo urumva bafitanye n'amakuru menshi baziranyeho ahubwo ubwo afite byinshi bafite ubwo rero urumva aja kwisa umubabarira byavugaga byari bikwiye uko biri ariko nawe ntarengere cyane pe ntarengere icyo yarengere se ubwo ni igikicyo icyo yarengere icyo kuvuga buri burwayi rwose kandi abajyanama ubwo ari kubasebya bahora baturi hafi batugira inama y'ukuntu twakirinda bira binavuze usa naho ushatse kubihamya ko Jackie bugarwaye imiteze yarago nabimushinza ariko nawo ubwo ariko byishinza nubo baziranya kuri ayo makuru y'imiryango yabo nabo bari gushinjanya nyuma yo kumara iyo myaka yose utaza muri media utaza ukuntu bimeze uraje uhise ukubitana n'ibi bintu ntabwo isugira ubwawe ukavuga uti hano hantu nje nzaraburiza nanjye ejo bundi ahubwo ndumiwe ahubwo biraryoshye biraryoshye okay none tuganire wari waraburiye he rero okay nyuma yo kuva mu kiryabarezi wari waraburiye he tuganiye nyine ku rugendo rwa byaje kukugendekera bite urugendo rwanjye nagiye mu kiryabarezi njya no gukina ibintu by'amafilime ndakinnye muri Giramata ndi umukozi wo kwa Jacques abanzi makumyanitatu gutyo nyine mbyara umwana wanjye wa mbere 2026 wabyaye umwana oya 2017 2017 rwabyaye umwana wa mbere yego bafite imyaka 7 bafite imyaka 7 nuko ngo wowe ubwabyaye umwana wa mbere utarashaka eh ntarashaka kuki swabyaye utarashaka we n'urugendo rurerure naje kubona umusheri turakundana ngira ngo wenda nibyo kunjyana mu mago urabizi by'iminsi by'abasore n'inkumi tukaza rwose tugenda tukajya Kampala nsohokana ndara ahantu heza ndya ibintu byiza tugaruka dusubirayo tugaruka dusubirayo turashwana turangije gushwana nyuma haciyeho igihe mu kwiyunga nibwo naje gusama nari uwo mwana nabyaye 2017 ndashimira mama cyane na papa cyane ibintu byose nakoraga pe nabikoraga kugira ngo wenda numve mu mutwe haruhuka ntagaruka kubanga
Eh nuko ngo wari ryoherezaga kugira ngo uruhure mu mutwe. Ni soft biye bibazo. Ni kihebe. Eh reka reka. Wigiraga ikihebe gute se? Nyine ngakora ibintu byakobwa bidakorwa nkirwa mu kigare nkarara mu kigare nkagira gute ariko kugira ngo natango bantuke. Kandi nta nagahunda bafiteho nge nkabyipoza mu mutima wanjye. Chaka kumenya ibyo bintu byakobwa akoraga badakora ni ibi. Okay, nko kuzinduka mu cyakare. Ujya mu kigare. Ikiye kigare kigwagiye kigare wabagamo cyari kigare gikoreye. Urugero wenda nk'abapampe bawe mukirirwana abataraho kugasima ukajya gushaka abandi mukirirwana baka. Mukora ibiki? Nta kazi ko mu rugo wakora. Nta gukoropa, nta gukubura, nta kugira ute ukagenda ugiye kurya. Bwarirwaga mu bahungu. Oya, apana abahungu abakobwa. Abakobwa se nyine mukirirwa muri gukora ibiki we nabo bakobwa? Okay, twabaga turi kwiterera story tu. Muri kwiterera story bisanzwe zurungano ku myaka. Nishinga bavuye iwabo bakoze imirimo. Nanjye ubwo masaha ine saa 5 ubwo barangije imirimo wenda bari gutampereza nanjye nkagenda nkabicara bo. Uwo muhungu rero waje kuguterinda we mwahuye muti. Nahuriye. Okay. Twahuriye i Remera. Yari sindu. Uri muri icyo kigare cyawe. Ariko naho bihuriye n'icyo kigare. Oya, niko akunda umuntu agutereta ukabyumvikanaho. Ariko bikarangira mutabanye. Icyo gihe wari umustari nyine arahura. Eh, umustari ntikora. Ara abona uri umukobwa umustari arangije aragutereta mukazamusohokana. Eh, ariko nawe ni umustari. Eh, n'ubugarazwe. Ni umuhanzi Kampala ariko pa. Eh, nangize hano mu Rwanda. Eh, arazwe muri Kampala. Arazwe cyane. Yitwa ngo iki? Babarira nawe. Oya, kugira ibanga kubw'umutekano w'umwana we. Eh, kubw'umutekano w'umwana we. Eh, umwana we gute, undi mwana abyare Kampala. Umwana we mfite. Eh, umwana we ufite. Eh, none uwo mwana we ufite papa we nyine basi bajye babonana baravugana. Yaza kumusura. Nta kibazo kuko namuhuje no mu rugo ni ubwo nyine ngire nambwe inshingano ze nizanjye bikindeba ariko bavugana nuko ngo ku myaka yawe yo kubyiruka kwawe wikundaniraga ukikundira abastari umva na n'ubu rwose nikundira abastari ku buryo n'umugabo wanjye no kubyakira byamunaniye yego washatse umugabo ariko abastari bakazaba bakubuza amahoro apana kuvuga ngo bo mu Rwanda nyine ukabona indirimbo ndi kuzireba nazimenye zaba izo mu Rwanda zaba izo hanze nareba nk'ukuntu umuntu ari gukina filime nkumva ari njye urimo ahubwo nabikora birinze ko ari kubikora ukumva nyine biri kugenda bigukurura gake gakeya bikuri mu maraso gukunda abastari oya ahubwo gukora nk'iby'abastari ukora nk'use n'ibiki by'abastari ukora muri iyi minsi. Okay, ubu ngubu urana ndacyari kurera ariko nubundi I'm back. Cyari kurera. Ubwo nyuma y'iminsi mike ugiye kugaruka. Ehe, challenge nyinshi. Ndagaruka kuri iki? Umva. Eh. Niba nza kirya since. Yee, nabonye ufite na channel ariko. Eh, mfite channel ariko iracyarakana. Channel iracyarakana. Yariko bizaza pfa kuba bindi mu maraso. Hanyuma nyuma yo guhura na Majid the Black nibwo waje kuba wabyara umaje guhura na Majid the Black. Sibyo? Hashize iminsi mikeya ariko nanone se uwo mugabo nyine mu kuki mwaryanya amashuri byarangirane mubane byatewe n'iki? Ikintu cyateye ni uko yashakaga ko mpora mu ngendo nkize kandi wari mu kazi njye ntari mu kazi. Nicyo kintu cyabiteye. Ubwo ngubwo we yashaka ko mwamugendana mujyana ahantu hose. Yego. Ubu ngubwo kugeza iki gihe umaje kugira abana bangahe? Mfite abana ubwo batatu. Batatu. Harimo na wa wundi. Ubwo ngubwo bose bamwe ni batatu. Mukuru afite imyaka 7. Undi afite 4. Undi afite amezi 15. Undi afite amezi 15. Ndo ba ukujije. Ndakujije. Urakoze. Ubwo ngubwo ni ufite abana batatu. None kugira ngo uze gushaka uve mu rugo ababyeyi bakurekure ujye gushaka icyo gihe ya mico mibi wari warayigabanyije. Iwe umva bitanavugwa rwose. Narabaye umwana mwiza sheri twarahuye turateretana. Nyine arampindura ku buryo nawe utabyumva.
Araguhindura imico uragendera hinduka ijana ku ijana. Yego. Kuryo ngo imico mibi yose yagushizeho. Kabisa. Yego. Use ntabwo ukikukibona mustari cyangwa wenda ngo uvuge uti ndifuza bya bihe nabaga ndi kumwe n'inshuti zanjye n'ibiki. Nyine ndabitekereza. Ariko nakibuka n'inchingano mfite ubu ngubu. Wenda gatima ko kubikunda cyane kuba bindimo. Kakaruta kandi. Ariko nje bindimo pe mu maraso. Ngo bikwemo mu maraso. Ubu ngo n'umugabo ariko ubu ngo nta kibazo mumeranye neza nagari nkondi wa mbere. Shana kibazo pe. Ngo ni byiza cyane. Okay. Nibyo gushima bura kwa twakubonye. Kabona wa mukoga ngo wajyaga mu kiryaba rezo wa mukoga rwaramamaye cyane ko muri iri ya myaka nyine umukoga wabaga washoboraga gushaboka akajya muri video haro indi sura yandikaga hano wahanze haro uryo twamufataga ndetse kandi byabaga binagoranye cyane kumva ngo yagiye ahangaha ibintu nk'ibyo tusibyo nekeza ko nayo mpamvu yatunye nawo tanjya kunanira ababyeyi bawe kuko wumvaga babaye umustari. Okay. Hanyuma ibyo ngibyo winda nakubaza winda ukurikije ubwo buzima wabayeho ni iki nyine bwigisha urubyiruko rw'ikigi? Icyo nakigisha urubyiruko ni ukuganira n'ababyeyi babo mu gihe ababyeyi babo babumva. Kuko nanjye impamvu nagiye mbikora gutyo nkaba nk'ikihebe ni ukubera ko na wenda kuganira na mama naganira nawe ariko papa ni wa muntu ugira igitsure ku buryo njye mfite n'ubwo bwo kumubwira ngo mwaramutse yego n'ubwo ubona iki gihe ariko na mutima muba babifitiye niyo kamera yo mu muryango wacu nta kindi ki none se kuki wazindukaga buri gihe ugiye na wageze kunga ngo watinyaga ko bagutuka hariye cyangwa gukubita ariko nibyo nipozaga njyewe ntago wenda bari no kuntuka ariko njye nipozaga nyine bantuka bangira ariko nta byigize biba rekareka banyereye imbuto nziza cyane ndanabashimira na nute mu buzima busanzwe ubu ngubu kuri kino gihe uvukana n'abana bangana iwacu turi abana barindwi wowe wari uwakangana uwa mbere Imfura niwe yarananiranye. Uzira nawe kugira imfura yarananiranye. Ifite barumuna be basaza be mama we. Barumuna bawe nawo ubwo se barumuna ubwo nyine bakwigiraga hikirimba ari warananiranye. Bari baromewe. Okay. Wavubyariye mu rugo hari giye abantu bijya bibakabona abantu birabakurikiranye. Ese ukimara kubyara mu rugo nago nyine abo muvukana nabo nago ariko byagenze bitewe n'urugero ari wabahaye. Shana n'abantu bihuriye pe na abanyeshuri. Umva bari bizi mu byo kwiga rwose n'abantu bihuriye n'ibyo. Eh baracyari bato cyane. Oya ntago ari batoya. Ariko nyine ubona principe aba ari yo kwiga. Yego. Kuri iyi myaka yawe umugomo maze kugira ni cyo kintu wicuza? Kino nicuza kira kuba narakoresheje igihe cyanjye neza ngo nkomeze kwiga amashuri narangije kwiga S6 umva nyine mbaye doctor nako hari n'ikindi kintu cyatumye wenda panika mu mutwe kuko nakuze numva nzaba umusirikare noneho arantu twagiye gukora ibizami by'umubiri basanga narwaye asima none wabona ni gihe cyanjye cyangiritse akantu gato nyine ubwo urumva ntago nari nemereye kujya mu mbeho umva kuva icyo gihe niba ari uwo wampaye ibisubizo wambeshye simbizi narababaye mera nk'umuntu utaye umutwe yego pe basanze ararwaye simba wayirwaye ukuze kuva 2009 ariko nyine bari bataremeza ko ari asima yego kugeza ubusa kugeza usubira kwa muganga njya no mu bitaro nkajya no kuri oxygene kubera simu bakane brise asima igigufata kumva ari ibibazo aba ari ibibazo ariko ni mu isi tuba turimo tubigendamo neza nta kibazo niko ku isi bimera byo aba ari ukwihangana aba ari uguhangana nabyo twatangiye turi kuvuga wenda kuri ya nuzariya video ya Jackie hanyuma ariko hari byinshi n'ubundi ibyo ugibona ni nk'ibyo bintu ugibona hano hanze kumva nyine cyakucanze cyangwa se ukumva nyine nago bigushimishije tu
ibintu bitanshimisha ni nko guforusa gukora gukora ikintu ukabwira umuntu utabishaka ngo ukore iki nicyo kintu njye bambona kibangamye yego ariko ikintu kinshimisha ni ugufeeling ikintu wumva ushaka gukora yego hari ejo harabintu byari byamamaye urumva ni inkuru yagiye hanze turayireba twese itugeraho turayimenya akaba ari inkuru y'abakobwa cyangwa se ahantu habera haberaga ibitaramo by'abantu bambaye ubusa akoga bakatambuka bambaye ubusa ibintu nk'ibyo sibyo kandi wambwiye ko nawe kugira imyaka yawe wajya gusohoka cyane ibyo bintu kuri iyo myaka yawe hari abantu bigeze gusohokera ameze gutya cyeretse kampar yego wigeze kujya mu kitaramo cyane wambaye ubusaburo hari akabari ka Shiba kaba nansana niba kakihaba simbizi nta ka Shiba eh Karungi yego wagiye kampara nyine ukinja muri iyo show wambaye ubusa nawe ariko oya twe twazaga nyine twambaye ariko ukabona ababimenyereye nyine bo baje babunuje yego nazaga mwambaye twe twazaga twambaye ariko twakinjiramo imbere tukabona abandi nyine babimenyereye bazi byo baje gukora ukabona baje bakuyemo imyenda nagiyeyo kabiri gusa n'agashuti kanjye kitwa chance okay ubwo ngubwo wagenda gutembera cyane nyine ugenda uhura n'ibyo ngibyo ukibona ko no mu Rwanda byahageze ni cyo kintu cyakuje mu mutwe bwa mbere azi narumiwe ariko pfa kuba bo bari kubikora bo babishaka eh nta umuntu uri kubibahatira pe kuko wasanga ari iterambere turi kugenda tugeraho iterambere ryo kwambara ubusura rishyigikiye ndarishyigikiye akwanza nawe bekunda umva nyana kubwiye ko kundi ibintu bya gistari bya kirasta pfa kuba nta muntu ubibahatira ubu nawe wagenda mu nzira mbaye ubusa nta kibazo uri gutwika umwana abana nibakura nzatwika ibaza umwana ubu utegereje ko umwana akuru ukazajya mu nzira wambaye kabisa wabonoje ko watirekanwe oya nago nzabunoza bizajya bijyana n'imyaka nzaba mfite ubusa ubuntu imyaka 30 umfite 30 ubu nakambara nk'umwana w'imyaka 17 oya none uzagere kubitamo gisirimu bisanzwe nzajya nambara gisirimu pe hanyuma muri kino gihe se ugiye mu biki uri gukora iki nyuma y'ibyo bihe byose urumva tukuzi nyine muri iyo ndirimbo ni iki none uri gukora iki muri kino gihe muri iki gihe ndi nari bwa mbere nko mu myaka mfite nka 12 kuzamura papa yajyaga nshishikariza kwiga kudoda kuko mama adoda apo nkabyiga numva ntabishaka mvaga ati abwiwe n'iki se ko nzaba umutayeri ubu ariko nabumenye agaciro ko kwiga umwuga ubu none ndi kubimetiriza neza kuko mfite akazi ndadoda aho ngo radoda ufite akazi n'amafaranga nkuzagira gutyo ukaturemera dore numva we ibintu bimeze neza cyane cyane se Imana ni ibimfasha yego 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 none nyuma yo kuba wakorana na Maji ni watugira nihe mishinga yindi wahoje gukora ibijyanye na entertainment na kibazo okay wowe ubwa wivugiye ko mfite cano ndashaka gukora challenge ibyo kuzakora challenge zimeze gute okay ko gukina ibintu bijyanye nibyo nabonye muri ubu buzima yego none ndashaka kuzakora agafilime kuko kera nubwo nari umwana nari nzi ubwenge ndashaka kuzakina agafilime ku muryango ninzaba nkiriho ndashaka kuzagakina vuba ninzaba nkiriho ntarapfa uko mbivuze wenda hari ukundi bishobora guhinduka ariko ndashaka kuzabikina ku muryango wacu uko nakuze oya wenda niyo ntashyiramo papa ariko nzashyiramo undi akina ari papa uvuga ngo kuba wakuze maybe ko ushobora kuba warakuze mu buzima bubi cyangwa se ubuzima butari bwiza no nakuze mu buzima bwiza ikintu cyo nyine ngomba
uzakina filime ijyanye no kuba uzabibona muri filime yego ariko atubwire mu gakino gake oya mutani ya copy nago turi gukurya copy oya turi kugira ngo urumva ukuntu bimeze umuntu ukwikiye kino kiganiro babigomba kumubera isomo hari ikintu bagomba kukwigiraho sibyo eh kandi nanone wabwiye ko wagiye muri iyo ndirimbo ukijya ukirangiza secondaire sibyo icyo gihe rero nikeza ko nyuma yo kujyamo nibwo ha byinshi kuri we byahindutse sibyo tutangira gusama dukabisanga sibyo ati hahiye na bamustari none nyine sa nk'utubwira nyine ku buzima bwawe muri make mu ncamake utubwire kuryo umuntu ashobora kugira ikintu yakwigiraho okay kuva kera nyiri umwana ari ibintu byambagaho nkagira ngo ni filime ariko nje kugira ubwenge nko mu myaka 11 gurutse urumva ko umwana afite ubwenge noneho mbona ni byanya byo nagari filime yego birakura ndiga ndanyiza primaire ndanyiza secondaire ntangira nanjye kwakunda abantu baba bashaka kwifatira kudufaranga nyine ndavuga ati ubwo iby'igisirikare byanze noneho reka noneho nikundira ibintu bya sinema bimbe mu maraso nakinye muri giramata nkazajya ncakisha ahantu hose bashaka umuntu ujya mu ma video ndabikora mbona biragiye birampiriye ariko ndashaka gukina ko gafilime pe kandi ndabizi bazabikunda bizigisha abantu benshi urashaka kuzagira kuzabijyamo muri ibyo ngibyo muri iyo minsi wari warananiranye ababyeyi bawe na papa cyangwa na mama wawe urumva iyo wabarebaga nago wabonaga ko nyine wowe bababaza kumva wabihindura hoye ubundi se iyo bibaye gutyo woba wumva nyine umbarenze uba wumva barenze na nyine uba wumva ubwo nta n'ikintu banavuze imbere yawe bavuze wana wakubita kandi na baraga ubufite nta n'ubushobozi ahubwo ubibona iyo ugeze mu gihe ubakeneyeho kugira ngo umugabo wa kabiri mwaje kubana muhure we mwahuye gute mwahuriye he kugira ngo umugire icyizere nyuma yuko urumva wa mbere yari yarakubabaje aragutenguha nibirangira mutabanye wa kabiri kugira ngo umugire icyizere uvuge uti n'ugomba kuba umugabo wanjye byavuye kugira mba yanyeretse ka nkunda pe yarabinyeretse ku buryo bwose bushoboka kuko ukuntu abandi wenda bazaga we ntago ariko yaje tageta ariyo kumbwira ati twabana apana kuvuga ngo murajyana amasho ngo murajyana hehe ngo murajyana hanze ngo murajya oya ngo yaje afite gahunda avuga ati yaje afite gahunda avuga ati reka twibanire nawe uhita uvuga uti reka aya mahirwe nancike yego amugiye kwibanira icyo gihe wayise wabibwiye mu rugo ubabwira ko ugiye kubana nabo umwana wa mbere arabyamusiga mu rugo yego barabyemera ndamusiga abyemera bamusiga okay wo ukurikije ubuzima wabayemo mu buzima urugendo rw'ubuzima bwawe ni icyo kintu urubyiruko rw'ikigero rwakwigiraho urubyiruko rw'iki gihe cyo rwanyigiraho no kwirinda ingeso mbi pe ubikora wumva bibyiza bijyanye n'imyaka yawe ufite ako kanya ariko bikwicije ejo hazaza wowe utari kubona uzi nko kujya ahantu wimukiye wenda muri karitsiye ntubura umuntu usangayo uri mama kanaka yego yarangiza ukazajya wumva ngo dore ngo uriya mukobwa ngo ndamuzi urango yarindaye cyo nicyo bikwicira cyambere na mbere waba uri umutipe bakaza bavuga ngo dura yarimbo kandi afite urugo rwe yego nuko ngo wowe ahantu wagendaga batangiye kuzaba bakwita indaye we gutanga urugero ejo hawe uri kwangiza naho ngaho iyo uri umukobwa bavuga iyo ugiye ahandi hantu bakunze niyo yaba ari umwe ahita akwirakwiza karitsa akavuga ati uriya yarindaye waba uri umuhungu cyangwa umusore washaka bazaba bavuga ati uriya yarimbobo yego nese ntabwo byakubayeho nyine ko numva uri kuvuga ntabwo byabura ariko urabyirinda ugatamukana bakakwita indaye tari nayo tanazi n'abantu bacururiza indaya rwose ngo uzigira amaseta ngo bari
sene bikakubabaza ah nyine urababara ariko ugakomeza kwigendera okay ejo rero hari amasho none twabonye amasho bita The Ban na Pamela nako na wa mukobwa yakoze ku mukobwa kwawe ako reka nkubwire Pamela ziyakire amenye ko yavanye na The Ban ari umustar na The Ban yakire ko Pamela yama sinabanyamamaza imyenda eh ndose kwe ko yamamaza we ntarakare niba ari fotoranyije n'undi muntu ubwo urumva ari big deal oya naga ari big deal ikintu cyacanze abantu nuko uno bita The Ban awari marakora ngo kugakariso ko mu warabibonye narabibonye wasanga ari na views ari kwishakira ari views ari kwishakira se The Ban ari YouTube agira uwa postinze yo foto postinze ibintu byaba inese arabihimbye yasanga buri asanze ari umuvandimwe wa Pamela bari bari kumwe andi mwe twese turabizi turumva nabantu bose barabibonye wowe nago umugabo wawe yigeza kubabaza ngo usanga ari kumwe n'undi mukobwa witumva umutima birageze gutya aya yego kubera nzina ibyo yabinkora na ngo itumugenze ute mana wowe nago nabyihanganira ari nk'umugabo wawe usanze yafashe cyangwa ukabona nka video umugabo yafashe umugore nka kuri The Ban yabigenje babigenze ute yasanga divorce ipapuro nayo vuye kubidekarara ku irembo Yendi serious mu bintu byose. Ubu Pamela naga ari serious. Oya, bona abastar. Ano kwango na Pamela shatse yagenda ka. Natuza ubwo na wagenda rebe bigitipe bangana kimurusha ubuje ya. Yego. Naho bifotos. Naho bifotos. Barye show. Urashaka kugaruka mu bintu byo kujya mu ma video ni yihe ndirimbo cyangwa n'uwe muhanzi wifuza w'inzozi zawe ubwo ati ndifuza none kuzaza njya mu mashusho y'uyu muntu umva kera nakundaga umuntu witwa Fireman yagiye he koko Fireman arahari arahari aracyakora na Sonis na Sonis ubanza tagikora simbiza Bruce Melody. Yego. Ese oya kuki uko moje ko baraperi mu kanya uko kondira baraperi cyane ariko. Na uko nari mfite nika inandika indirimbo zabo. Yego. Harizo se ubu haruze kuririmba. Narabyibagiwe ariko nari nziza. Nyigisha. Nyigisha. Turirimbira twumva ariko turirimbira twumva. Nge nawe twahuriye mu rukundo turakundana turagendana. Iyo ni ya Nasoni siyo? Biri kunsa kuri uyu mwanya zo kwiseka mwana. Umva nyine narabyibagiwe ariko uko biri. Uko biri ariko niko biri. Ubya mu mwana wawe umukobwa nako mu bana bawe ugiye ugize gutyo ukabona umukobwa umwe mu bana bawe ndanamufite ukabona ari kwitwara nkuko witwaraga wa mugenzi mu mico wapi we nzayamuganiriza bishoboka ubabwa ku mwana imfura igenda nkase umwana agukurikije byakubabaza shabite n'ukuru nababaje wacu azambabarire ntazambabaze pe yego nuko ngo wowe nago wifuza ko nyine azabaho nyine nkuko kuraza azakwabaze kuntu kiza cyane kuri kuvuga gutyo nini isomo ku bantu benshi bakoga benshi ibari hano hano narababaje nanjye n'ubu ngubu no kubasaba imbabazi narazi basabye ariko n'ubu ndacyafite isoni z'ibyo no isoni yurebye mu magira isoni avuga ati yari ngiye ra ari imyaka se yabinkoreshaga mbanye birandenze pe yego hanyuma chano yawe yitwa ngo iki asumuta nyawe asumuta nyawe ko chano yitwa kuri YouTube umuntu wese ushaka kugira kubona ibikorwa bya gusanga kuri asumuta nyawe ucishaho ibiki cyangwa uzacishaho ibiki umva ndashaka kuzajya nerekana imyenda na dozi kuko none nge ndashaka kuzakora challenge nkazajya ndodo utuntu tw'udupikini nabiza abanyarwanda badodi bitenge amatisi ndashaka kuzabazana noneho indi y'amapikini ya kuzabikora utubikini kwa hato na hato aho ibintu ngira itandukaniro y'ibindi kuburyo nzanyigurisha mu mahoteli
harya muri hotel nabo bacuruza amabikini buri nyine bya bya ndi bogana mu mapisine yego ende twagiye kuzawidodera nuko ngo numwe hari kuwa chano ya uzanye hanyuma umuntu wakubonye wenda akayifuza kukuvugisha nizihe mbuga zindi ukoresha ese yakubona mu we buryo okay cyeretse kuri telefone yego kuri WhatsApp TikTok na za Instagram n'ibice okay ngoresha ya kuri TikTok wapi okay Dave tari ko wapi telefone nyereke katingo nyereke eh yibabwire numero yange ni 079 59 66 32 9 eh ibaruye kuri asumuta ese agiye no kweza amafaranga kaka oya atazagira umuntu ubesha ko yitwa asumuta kandi atari ngiye kandi atari wowe ubwo ngubwo nibirangira umutipa yisagira gutya akabara avuze tereka mamagara uwo mugabo akagutesha umutwe uzabigenza ute gutanga nimero kuri social media ni bibi oya mugabo wanje nawe biri mu byankundi eh agukunda iki kwa nyine mwere kukuri kundimo eh apana kujya ku ruhande yagiye mfasha ka telefone haro ndashaka kujya muri shuti ucyana gucyo ya yemubwizwe namubwiye ati uyu munsi mfite shuti yego kanga ati uyu munsi ngiye muri shuti ya video akakure ko kagenda nabe nako bisenye ngose nago bisenye keretse yo mutizera na pe oya hari nk'umugabo nigeze kubona yakoye umugore we yajyaga ngo amusaga ushye ngo ko kujya kuri televiziyo ngo wabatumiye nibaza ngo wabatumiye nyine kwa kubona nyine mugenda nyine ngo umunyamakuru abacisha ibiganiro kuri TV akavuga ati yaradutumiye ngo tuzajye gucisha ikiganiro eh nawe wasabaga ushye umugabo kuti ngere kanjye kuri televiziyo live hari ikiganiro ndi bujyemo yego ko ahubwo afite n'ukuntu ahita ntwara ahita nanjyana akubanza ukunda gahiti gake Mhm. Kundaga hit wumva mu star. Kabisa. Oya, ibyo mu star byararekeye. Nge nzaba nka Adele wenda nza mu star charge. Ibyo mu star wakagombye kubireka aho gukarira abana bawe bitazatuma nabo bashaka kubakura kuri izi turwa rugero, sibyo? Aya ngiye ndabikunda cyane. Ndabikunda cyane. Kandi ku mu star nago bisaba imyaka ni imibare. So, reka ngushimire rero wakoze cyane kugwa umwanya wawe. Ndetse no kuza wakoze siyo murakoze pe